have mercy upon us. Manzi toragura yira yaguye harane yorage. Ngenda gibyo baturago ngembe kugiye kwibakarukira. Basuzi zingana gukene zira. Baza nubwo jyana ndakumena sha. Kakora inge wazibye se. Ngende sikunda kubyaye ndukanzuzugu. Hano tugabana. Wanga mbinyemo. Sizo ngizo se. Ese tusinge zirambaza. Hano tugabane, hano tugabane. Yawo. Enye. Turi mukuru se. Kibotunye ntago biravamo. Niziriya. Ntabwo biravamo ngenda kubwira ntabwo biravamo. Nukubona urazimaze zose. Ari nge nawe ndabaza nicyo gitekerezo cyo kujya kuziba. Ndabaza nicyo gitekerezo cyo kujya kuzibara. Ngo ntari ndakongera ebyiri. Yawe. Zana hano. Nizo urazimba. Ukuntu butumye ubu kudusha ubwenge shenge jewe ndanze kuvuka sha. Uzicyo cyabize ndi gutera inda yawe sha. Wagira uzana ubwo ryukagira nawe ugarukiriza. Sikunima byarababaje umuntu. Nakubwiye ngo mbyare. Biraryoshye. Ziragerageza. Mwatari cyane. Baratumenya umutwe sha. Sinabivuze. Uri ntuza. Reba ukuntu ngenda zikuyemo zose. Uri kureba none unarigwe ese umuturateki uri kuzekenya. Zekenya se usanga urya karoti gusa. Yakoze ngiye ntanda guha. Nose uri izurarari. Ndazirisha kakawunga. Wenyine. Ja ndakurahiye ukaba waruraramo. Sha ndakurahiye. Abundi sha. Areye kwibuto. Ese wafashe nyinshi. Sikugira ginda izungizo wazimaze. Sha manza narabyaye umuhungu manza narabyaye kidomoro. Reba karoti zose ufite ugiye kuzingira wenyine. Kandi arizo turateka. Turateka. Wowe nindawe wowe urateka. Sha. Yango baratetse we. Basi ukureba. Tubura ujya ndeba ukansuzugura ko ntaguze ukuntu ngiye nari ndi umusitari kera. Nari ndi umusitari wa danje umwubaho. Umva. Nibyo birenge bimeze cyo. Umusitari ndera match ewana. Ngakina umupira. Umwe utabaho. Ariko waratera kugaswata muzamu pe. Ibyo birenge bitandamye cyo se ura byarateraga. Ajya no kutazi nteraga penalty za danje. Ariko bura wasanga naragukurikije. Penalty we. Kereka niba ari penalty zo gutera inda abakobwa nazo umva. Ngenda kubwiza ukuri. Noneho twigeze kujya mu ntuza Iremera. Urumva? Iremera se urahazi. Ntabwo zinamenya surahandusha. Dutera match umva. Noneho uzi ibintu byabaye. Mufata match mita mwishota. Yawe. Hai byagenze gute? Ona byose. Abakinyi bose bagiyemo. Babanjijemo. Barabakeye wana umva barayamanika. Barayamanika. Nawe arurima umva rashose nawe uratsinda pe uratsinda. Ntago ndakubarira neza ntago ntuze umva. Noneho tugiye twese twinjira mu baro bakimara gutsindwa. Twahise tujya mu baro dukurikira isafira amadongo arameneka. Ibyo bihuriye n'ibyo uvura ukumbwira. Ariko murangiyewe nateye match karahava. Match y'intuza. Match ya oya y'umupira. Match y'umupira ukumbwira ariko nawe uri kubabona. Ikibazo impamvu uri kuvugishwa nawe kumbi ni ibyo urimo. Wabahamagara.
genda ndakuzi ubona ako burangiye nuko utanzi bura n'imitoma ndayivugaga ahubwo uzi mwingo uzi ko hari ibyo warayipariye ihuta ahubwo ubikarange ihuta ubiharure uzi n'amasafuriya ndaye ariko pa ndaje nyaragase karakana ndagafatisha ikira kacakarama kako karakora umuti You think so they wise? I love you. Je t'aime, ndagukunda, I kundi you. Ndabishobora. Kundi you. Mana ndi mutu kwa kasiwe kabisa. Kwa kasiwe none ameza tukawumanya tujye kwivuza. Abibikoti, abipantaro bicitse, abigofero binini. Ibipantaro bicitse bihuriyeho n'urukundo. Atabaye kundi you. Yesu mana yanjye. Binini. Binini kimuteye n'ubwo akanga azazi ntabwo bishoboka ibikoti bicitse ipantaro ibigofero ubundi wabona tukanakwitezera mushatse kuvuga ko mu nyanza yego narakuze cyane isi gukora bivuze bihuriye n'urukundo abakobwa b'ikigihe nabo use niyo waproporeza umuntu wamuproporeza mu muhanda gusa aho aracyo biba bitwaye mu muhanda sahani ndiyaye imbuto zo gukora maradamu nayo vaje ntozo bana yanjye noneho ise waturutse fanye none akumuriro gusa neza n'abigofero abamupantara ikabutura abibiganiye waruragira wenyine arataye ndatuna tubura ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka ako umuntu yanabigira bigashoboka reba baza bari kuva reba nk'ako isi ugashira nk'ahangaha ugareba nk'ubu bitwaye no biteze no kuraba bibi akazi nakubwiye wakaranga amasahani wayogeje nese uzi gutera imitoma nanjye ngo ngufashe ku mitoma bose n'amasahani amasahani amasahani numvishe nibyo ngo ntabwo byanyogeje amasahani iki kivuye kiba kiri kuvangira umuntu uyu nguyu yababwira ikabwe muze twigendere mbe ndi kubabwira neza atabona nta kigenda cyitwa kibuto gato twe tukundana ariko njyewe urabona ko ndi namwiza ndi mwiza njye ntabwo nakurikiza ikindi kiguru uko nakundi mwiza agasura kanyoroshye bajya bavuga ngo aha babiri bishimye twikundanire ntabwo byashoboka ubundi urimo urabiteza waje tukigenda reba tuno tubuto kweri aho nanagushakira n'utundi turabona twinshi buriya ni uko utabizi no mu mutima wanjye harimo akarembo keza cyane nzakagira n'ikigeze ukosika akaruka kandi apana nikateza bayigira ishinga bya bintu ngo byo gutimba hasi wakwitimba hasi asari bose koga ngatiremwa ko ntago yamvamo gutya ngabo kiri ku nkarisa nibagiye ko nasize ibiryo bihiye mu ngoma garukana ariko tukubwire neza ariko urazi gutya ukikubitisha umuntu ariko
Njemba twaye kikani. Ibyo bisatsi wagira ni asaka yo kwa Mamarine ibyo bintu bivana hano ku muntu. Kini cyakigabo kigendaga kiguwenge twakubakobwa babari ariko za bibero z'abana no barazimaze. Sanga nabwo ugikora bisafura y'abana ariko nyinuka no bikabutura. Ubona iki aricyo kwivugana abana bakobwa ara. Ayo no musazi. Ira ni rib. Asha ndikumva abantu ndikumva radio. Ni rib kugenda hano wewe. Umva. Nibyo bisatsi wagira nibyo zaga ndibyo datwidezangweto nikino. Wowe umuntu azajya akora siporo mu siporo ahemwa ikabutura nkabijyana muri siporo umuntu aba ari gukora siporo nange ibyo bikote kujyana muri siporo iyo umuntu ukora siporo yazino nkweto mureba ngo ni papa ngigezweho muri imitsi yo kujyana muri siporo namwe mumbari reba igikote akimenyeho ubugara kugisongesha ubundi cyagiye twagendaga hazaga muri akantu kaguke none buno ni ukugenda by'ibisaza ngo wagenda nk'umuntu w'umusitari mwarabaye mugenda nk'abantu si bamaze gukora popaje zingana iki muza muri kuvangira umuntu mukora popaje warenza tugutari wahagaba ko matuma magufa yihina imwe tubiri si we yashobora popaje ebyiri akusha nawe gereka kwigura bongana yashira ukuboko hasi utari yagarama kubera yuko amatayi baba baranyweye kubera ubwici bwayo iyo batanyweye nk'amata ngo ndaga bajyaga muri siporo ago ndikumva ninanirewe reka mbege no kwiruhira ariko muri iyi minsi barasigaye bambara poketi abarabatinganye nyana yembuka nayo abatinganye babagaye ariko sa uvuye igisaci wibyiki wagisaci ugiye kuri kuzana za renge zawe wari bamumenye neza ninde bandi bano warizende bande sebande uzebande zinu bangoreye makozi igisaza kive mu ndaya wabona kive mu ndaya manza kugaranya n'urutoryo rumwe usibye no mu nda yavuye kwiba reba do naso yuko ngo tuhanishe neza ari kuvana narasubye wabona ari cicanye ariko tugende murabakubita usimbye ni mu mbeshi nino risaza nidusanga ari tipi aho siko mbona n'abantu bari muziko n'umugongo usigaye ari kimani rero twatugiye mu nama ariko tugende tugufasha dusanga uri kutubeshya ni ibindi bintu mu mukizane wacu tugomba kubikora mukizane ibihugu birera ni ibihugu bibiri uko ubona ipironi umuntu warenze sasa amaze buretse dore uburyo cyabaye ibyanka byuzuye mu maso hose cyangwa wagira ngo ni deshiri tundi kugira ibyemezo ufite imyaka ingana mfite umufuka w'ibishyimbo n'uw'amasaka n'ibigori wawutaye he abashinzwe ubundi bishakira kimwa kugira tubimenye buretse gatoya uravuze ngo baragukurikiye tukabona hano ni abantu bari we peti wowe nawe vava mu munsi kabisa rero wowe nidusanga uri kutubeshya turakubunurira uko bimeze abonye umugabo ubeshya icyo gisaza tubishinge ibyacu uwo musaza nimba mwakimani urashize none ariko ubundi bivire muri siporo ibisaza nk'ibi babikwiriye imihe umva sha ufate vava muhite mugisaza tukijyana mu bigori vava fata ko cyawakira abakobwa koko